mu gice cyatambutse mu nkuru warahemutse twasize Dina yararimo aganira na Ale. Ese ubundi byaherereye hehe? Aho Ali yaje kwisubira nangwa byakomeje kuba uko byari bimeze? Inkuru yacu munyemerere tuyitangirire kuri Lina. Ibintu biba bimaze kumushobera, yibaza ibintu byinshi ndetse byamushobeye, akicara yakibuka uburyo we na Ali bahuye, yakibuka uburyo Ali yajyaga amwitaho, uburyo yamusekeraga, uburyo yamusuraga ku ishuri akarushaho kugira ishavu. Akicaye aho ngaho telefone ye irasona, mu kureba akabona ni Mila umuhamagaye, aramwitaba. Mila ahera akamubwira ko amukumbuye kandi cyane. Lina ati nanjye ndagukumbuye. Mila ati nta kindi kintu ndakora, mbabarira umbwira ahantu urimo gusange. Lina ahera akarangira Mila iwe mu rugo, akanamubaza ati none se ngutegurira iki? Mila ati icyo ari cyo cyose. Lina ahera ko amukupa, aragenda akareba umukozi akamubwirira ibyo agomba guteka. Bakomeza kuba aho ngaho we n'umukozi ari kumufasha bari gutegura. Hashira umwanya Mila akahagera, bombi bakibonana baraturika bakarira. Lina agira atya akegera Mila akamubwira ati yewe disi nda yaranakoze, siko nari nzi ko bya bintu bitari serious. Lina ati ko disi uri umutesi, none se wumvaga ndi mu mikino? Wumvaga ndimo ndakidinga? Nta muntu ujya ukina n'inda, ahubwo se umerewe ute? Ku ishuri byagenze neza, waratsinze as usual. Mila ati urabizi nta muntu ujya unzi imbere, gusa shadisi nyine ndababaye ngiye kuyasoza njyenyine, haburaga igihe gitoya ngo dusoze kwiga, so mba numva ntazi. Byarambabaje cyane, irungu aba ari ryose ku ishuri, urabizi nta yindi nshuti ngira, nta niyo nzagira. Erega ntawagusimbura Lina. Lina ati ndabizi Mila, nanjye nta yindi nshuti ngira. Wambereye inshuti, wambereye umuvandimwe, wambereye buri kimwe, wambereye uwo ntashobora gutekereza ko wambera we. Ibyo rero bituma ngufata nk'umuvandimwe wanjye by'amaraso. Uri inshuti nziza pe. Mila ati nawe uri inshuti nziza, ariko se ko mbona ugenda ushiramo gake gake, nuko twite
Rina yera akamufata ukuboko akavuga ati ngwino nkubwire. Bajya ku ruhande. Rina ati Mira, ntago nzi impamvu ahari nuko nameze neza, sinzi impamvu meze gutya, ahari nuko ntishimye, ahari nuko ubuzima bwanjye busa naho buriho butariho. Ntakubeshye, umutima wanjye wose wuzuye intimba. Abantu bandeba nseka bakagira ngo ndanezerewe, ariko mu kuri ntago nezerewe. Barebera ubwiza bw'inyuma hafi ahangaha, ariko iyo kure batareba nta bwiza buriyo. Hari umwijima, huje agahinda, mutima wanjye uhorurira, nicuza ibintu byinshi. Mira toye wintera ubwoba. Haba hari ikintu kitari kugenda mu buzima bwawe se? Urarwaye? Ari ntari kukwitaho? Mu rugo iwanyu n'ubu ntibarabyakira? Ni ikihe kibazo gihari? Rina ati Mira, ahari wenda wowe nakuririra mu maso nta kibazo. Wowe muntu wenyine numva nafungukira nkabwira ibibazo byanjye byose. Mira, menya hari aratarigeze ankunda, even for once. Mira ati oya ntibishoboka, ari yaragukundaga. Rina ati oya, ibyo mbona binyereka ko atigeze ankunda. Mira reka nkubwire, aba batipe tubona hano baba star ntago ari kari beza pe. Umutima mwiza bagaragaza, urukundo baba berekana, mu kuri ntibaringa ntarwo bagira. Mira ati ariko si bose. Rina ati yego ndabizi, ariko ngabo umwe agatukisha bose. Bajya kubimbwira ko aratankunda nka kugira umusazi, ariko ahari yambonaga nk'abandi bakobwa bose agenda ahura nabo mu buzima, ndetse nabo yahuraga nabo, mu gihe njyewe namufataga nk'umuntu ukomeye mu buzima bwanjye. Ese Mira, ntago wakizera ibintu arari kunkorera? Ubwo urazi, nyimara kumenya ko ntwite, naje hano mbibwira Ali. Nyuma yo kubimubwira, ari ikintu cya mbere yambwiye, yarambwiye ngo inda tuyikuremo. Ndabyanga, ndagiye mu rugo. Mira sinakubeshya, nanyuze mu buribwe pe. Robert ibintu yankoreye yarankubise, amvuna akaboko. Tata yaranciye icyo gihe, naraye hanze, narabwiriwe, nabaye inzererezi ku muhanda. Ni byinshi nanyuzemo Mira, nanyuze muri byinshi udahari. Ibi ndi kukubwira niwe muntu wa mbere ndi kubwira. Numva nta n'undi muntu nshaka kubwira agahinda kanjye uretse wowe wenyine. Nageze naho mva mu rugo ndatorongera ndagenda. Icyo gihe tata yaranyirukanye, gusa nyuma baje kunshaka, baranambabarira pe. Nibwo ahari yafashe umwanzuro wo kugira ngo tubane, ariko ahari yabikoze kugira ngo ambabaze, yabikoze kugira ngo ampime. Ari ntabwo ankunda, ari ntabwo anyitayeho. Ese urazi ko Ali ataha amasaha ashakiye, iyo mubajije arambwira ngo ntabwo nkwiye kumucunga,
ngo ntago ari mu bindeba ujye nicunga ubwanjye ncunge n'umwana ntwite. Ese wakizera ko arasigaye azana abakobwa mu buriri bwanjye? Ese Mira, urumva ibyo bisobanuye iki? Ubu se nakubwira ko naraye hanze imvura yose yaguye yanshiriyeho, ahubwo ni amahirwe kuba ntanarwaye. Ni iby'umugisha umukozi wabonye niwe wangiriye impuhwe, ariko nabyo byari bigiye kuba ikibazo. Mira ati Rina, mbabarira wirira utaza gutuma nanjye ndira. Wambabariye wowe ukagira Imana we, aha hantu ukahava. Kubizi ko iwanyu bagukunda, ko tata wawe agukunda ubizi, mama wawe akaba agukunda, basaza bawe bakaba bagukunda. Wavuye hano koko? Genda va mu buzima bwa Ali, azakwifuza. Rina ati oya Mira, byose ni amakosa yanjye, byose ni ubugoryi bwanjye, ni uko utumvira ababyeyi. Reka mpure n'igihano, ahari wenda wasanga ndi guhura n'inkoni y'Imana, ahari wenda wasanga ndi guhura n'igihano. Reka nemere mpure n'iki gihano, nta hantu nzigera njya, ngomba kuguma hano ari n'umugabo wanjye. Ibyo akora byose nyine ni akazi ke, niba ari byo bimunezeza akaba ari nabyo bimuha amahoro, njye ndindeho kumubuza umunezero we, ntacyo ndicyo. Mira ati hoya, vana aho ngaho ibyo bintu byose uri gutekereza, ibintu by'inkundo bishyire ku ruhande. Ushobora kuba ukunda Ari ariko batagukunda, kandi ni ibintu bijya bibaho mu buzima. Erega ntabwo iteka umusore wese uguteye inda ariko mu bantu, kuko hari n'igihe aba yararyamanye nawe just ari kwishimisha. Ari irari yaragufitiye, nta rukundo yaragufitiye. Ntabwo ndi mu mutima wa Ari, ahari wenda ashobora kuba yarigeze agukundaho, nangwa se akaba atarigeze anagukunda. Ibyo byose birashoboka. Uzi ikintu Imana yaduhishe muri ubu buzima, ni ukureba mu mutima w'umuntu ukamenya icyo agutekerezaho. Buriya umuntu abaye areba agahinguranya akamenya icyo umuntu amutekerezaho, akamenya niba uwo muntu ari indyarya, nangwa se akamenya niba uwo muntu atamukunda, ntabwo yamutaho igihe. Ikindi ubaye ureba umuntu ukamenya uko azakubera, ntabwo wamukingurira umutima wawe. Hari byinshi cyane utakora, ariko nyine kuko ubwo bushobozi tutabufite, turemera rimwe na rimwe tukabana n'ibinyoma, tukagendana n'abantu batadukunda, tuzi ko badukunda, twibeshya ko bari mu ruhande rwacu kubera urukundo badufitiye, ariko bahari bameze nk'umurimbuzi. Byose umuntu abimenya ari uko ubuzima bwe busa naho buri kurangira. Rina, nta rukundo rw'ukuri rubaho, ahubwo byose ni uburibwe gusa. Rina toya nanone, Mira, hari abantu bafite urukundo, hari abantu bazi gukunda bya nyabyo, hari abantu bazi gukunda byimamo, hari abantu bazi kurinda ijambo ryabo. Mira atari kaboni bakeya kuri iyi si. Ese wari uzi ko ikibi cyamaze kuganza mu bantu? Ese wari ubizi ko urukundo rwamaze gukonja? Abantu muri iyi minsi basigaye bakundana kubera gain umuntu afite kuri mugenzi we. No gain, no love. Uri kubyumva? Rina ati se yaba ariyo mpamvu arangira gutya? Mira ati ntago mbizi,
ariko ikintu ugomba kumenya nuko ibyo bintu bibaho. Nabikubwiye, umuntu aratera imibare akareba umukobwa bagiye gukundana, akabanza akareba icyo azagayininga. Umukobwa nawe yareba umusore akareba ikintu azagayininga. Nta rukundo rw'ukuri rwa nyarwo abenshi bakoresha, abenshi buzuye ibinyoma gusa. Izi ngo tubona inyinshi zubakiye ku binyoma, n'ibinyoma byuzuye. Niyo mpamvu biba bisaba gushishoza no kwitonda. Gusa njye ndumva wareka tukigendera, va mu buzima bwa Ali. Ndate sinabishobora, ari ndamukunda. Mirati ibyo ntabwo nshaka kubyumva. None se ko umukunda waragukunda, kumuha agaciro warakaguha? Hari ikintu tutarasobanukirwa. Urukundo ni manguhe, ni 50-50. Niba umuntu umwitaho akaba atakwitaho, harya ubwo uri mu rukundo? Byakwitwa ko hari umuntu muri kumwe mu rukundo, nangwa uri mu rukundo rwawe wenyine? Niba umuntu umuhangayikira akaba ataguhangayikira, umuntu ukamutaho umwanya wawe ariko ugasanga nta na rimwe aricara ngo agutekerezeho, uwo muntu urumva ari igiki kuri wowe? Urumva atari uwo kugutesha igihe gusa? Urumva atari uwo kugutesha umwanya gusa? Ntabwo aragikwiye icyubahiro cyawe, ari ntabwo agikwiye urukundo rwawe. Renati Mila, geza huriya n'umugabo wanjye, ni papa w'umwana wanjye. None se nkora iki? Nyine narahombye, byaramombeye. Nahuye n'utari uwa nyawe, ahari wenda niwe musaraba wanjye. None uragira ngo mbigenze gute? Ni igeno, n'ahantu nahunyira igeno ryanjye. Niba n'ubundi ubuzima bwanjye bwose nsigaje kuri iyi si ngomba kubaho mbabaye kubera Ali, n'ubundi nta hantu nabihungira, bizakomeza binkurikirane. Mirati njye ibyo ngibyo simbyumva. Kwanza rekana nigendere, ntago naguma hano uri gukomeza umbwira ayo magambo. Renati se uragenda ujyahe? Mirati nditahiye. Hato Ali tutaza no guhurira hano, nako ataza kunsanga hano bikaba ibindi bindi. Mira arimo asohoka koko akubitana na Ali, aramureba akamwitegereza. Araza kumuramutsa, Mira ategerayo se nyine, nukubabona mugenda muhagaze mu mapantaro gusa. Ese ubundi ese ubwo uri umuhungu, uri umugabo, uri umusore, uri igiki? Ubundi wibonamo iki? Udufaranga twawe ufite, basi se uri biliyoneri, uri uwa mbere kuri iyi si ya rurema ku buryo wiyumva. Ako ubundi kuki utamenyanye n'umuvandimwe wanjye rwose mpari? Ko ntari gutuma rwose ninagukunda. Rimwe na rimwe ko njya nshaka n'ikintu yagukundiye nkakibura. Ubwiza se, ububogari se, isenu utunze, ibyo ngibyo gusa. Ibyo se ko bifite bikumariye iki n'umutima mubugira n'ubwiyemezi no kwishyira hejuru? Ali, ntago nari nzi kuri kigwari bigeze hariya. Kandi ubwo disi abantu iyo bakubona babona urenze, kandi burya uraciriritse. Wari ubizi? Ese nkubaze, uriya mwana w'umukobwa umaze gucupiza, umaze kugera kuri, utekereza ko namara kubyara azaba mwiza kurushaho? Ariko disi uzamwifuza. Ndaje nkora uko nshoboye mujyane. Ahari turashaka kumujyana ze? Nta kuntu wava hano umujyanye? Ntari nzi ko nabura wenda usohoka umujyanye, kumbe uri gushaka uburyo. Mira tugize ngo iki? Ese burya naho ngaho bigeze n'urwo rwego biriho?
oh ndiyo ndabibona disi ari wikanze iki Nyarwanda yaravuze ngo umwijuto w'ikinonko kugira ngo imvura ntizagwe wahamye hamwe k'isi idasakaye nawe yazakota amarira ari narira wowe uzaye kubirwa ubugome burakuzuye uri umugome uri ikibi ntabwo nari nzi ko ibi byose wabikora ariko ubundi reka tuganire umbwize ukuri ntumbeshye mu by'ukuri umuvandimwe wanjye wigeze umukunda byibura byo kuvuga kumukunda urukundo rwa nyarwo aratuwe muvandimwe se Mirati hari undi muntu turi kuvugaho hano sitari umugore wawe araterere reka ngusobanurire simbiza ahari wenda nshobora kuba ngira urukundo rukeya ntabwo se nkaba ntanarugira Mirati kagira inkuru rero arati nibyo koko mpura n'abakobwa benshi kandi beza cyane rwose bibitangaza ariko urabizi nkibona Rina njye nari nzi ko asanzwe nzi namubonye like nk'umufana usanzwe kuko abo tujya duhura nabo ariko natunguwe no gusanga nyine atanze so twatangiye tuvugana ntaje kwisanga nyine numva mukunda ikintu cyampushinze cyane kuri we nuko yankunze cyane bituma mwiyegereza ariko ndakumenyesha ko atari we mukobwa wenyine nakunze nangwa se wankunze n'uyu munsi barankunda kandi baranantereta n'uyu munsi barabikora hari n'abatita ko mfite umugore Mirati se ubundi uramufite ubundi ujya ubyemera ujya uhamya ko ufite umugore arata ariko ntaho byanditse uriya ni mama w'umwana wanjye ntabwo ari umugore wanjye kuko nta hantu turajya gusinya Mirati rekera aho numvise ntabwo umukunda arati nakifuje iyo nza kuba nkunda koko Rina nari kuba mfite umugore mwiza nari kuba mfite umugore ufite itandukaniro ariko nanjye sinzi ngo meze gute mu by'ukuri nanjye sinzi niba nkunda nangwa se nakunda uyu munsi mba numva mushaka ejo nkumva noneho nta nubwo nshaka kumubona mu maso yanjye I don't know why Mirati niyo mpamvu nakubwiye kuri ikigwari icyakora reka nkubwize ukore Ale wagize amahirwe ukundana n'umukobwa witonda nka Rina ibaze iyo uza kugwa ku isaso nkanjye njyewe nari kukumenaho amazi ashyushye iyo sura wiratana nari kuzayihombanya wari gukobana hahandi nta mukobwa n'uyu n'umwe wari kuzongera kukubona ngo agire icyo akubonamo kandi nanjye nari guhera ko ngota ugize nk'ubu ngubu uri nampaye uburenganzira ibintu nagukorera amahirwe ugira umugore wawe aragukunda nicyo kintu kiri kumbabaza ndi kubabazwa n'uburyo Rina gukunda uburyo ari guta amarangamutima ye ku muntu wasimburwa
ku muntu udafite ubwenge nkawe, udafite urukundo, utazi n'icyo ashaka, uyoborwa gusa n'izina afite. Ese urabizi ko kariyeri yawe igirangirara? Urabizi ko ubwo busitari butazahoraho? Arati ndabizi ariko ngomba gukoresha igihe mfite. Reka nyine nkoresha igihe cyanjye kugira ngo nibirangira nzatuze. Uragira ngo nzicuze ko ntakoresheje izina mfite se? Merati nawe umuhera muri imbuga. Reka nanigendera utaza gutuma nkora n'ibyo nakwiye gukora. Arati humura, umuvandimwe wawe sinzigera mukoraho, nta kibi nzamukorera, nzamuha buri kimwe, ariko nyine umugira inama ntakankontorore rwose, yiyakire. Niba nduwe naramuremewe, igihe kizagera mbuwe bya nyabyo. Merati ibyo sinabitindaho, n'ubundi abasore bameze nkawe imitima yabo n'ubwenge n'ubwonko bwabo byose bihora mu majipo. Mwese intekerezo zanyu ari igitsina gore, nta bwenge mugira, ziba zarabwinyoreye. Kwanza reka nigendere. Arati ariko muko ntunatinyuke no kuntuka, ntunyubahuke. Merati yaba byashobokaga ahubwo nkagukurugutura hareba ko uri bwumve. Mugabo gito gusa. Mirahera ko yigendera, ari nawe akinjira mu rugo, agasanga Lina arasa n'uwigunze ari marira. Akimugeraho hera akamubwira ati ariko uzi ko amarira yawe imaze kuyarambirwa muri uru rugo. Every time ninde uri kurira? Ni Lina. Ninde warakaye? Ni Lina. Ninde wanze kurya? Ni Lina. Ese ubugira ngo buri muntu wese akwitaho muri uru rugo? Utekereza ko nta bindi bintu umuntu afite byo kwitaho? Lina ati ahari, nigeze ngusaba ko nyitaho, nigeze ngusaba ngo ubu uri hano iruhande rwanjye, wakomeje inzira zawe ukandeka. Hari niri na rimwe nari naza ngo nkubwire ngo mfasha gutya? Aratse uyu munsi ubundi ko utagiye mu kazi. Lina ati ariko business ni yanjye, nubwo rero wayimaye ni yanjye, ntajyayo nabikora nangwa se nkabyihorera. It's none of your business. Nawe ntabwo bikureba, sikukunda kumbwira. Arati nuhomba ntuzagira ikintu mbaza. Lina ati nahombye byinshi, nahombye umunezero, nahombye urukundo rw'ukuri, nahombye amahoro y'umutima, nasize byose nakundaga, nirengagije byinshi cyane. Nahombye byinshi cyane by'agaciro, ntago biriya ari byo byahomba ngo mbone ko mpumbye ikintu gikomeye. Nahombye ikintu gikomeye ubwo nizeraga umuntu udakwiye kwizerwa. Nahombye ikintu gikomeye ubwo nakoraga ikosa ryo kuryamana n'uwo nitaga ko nkunda kandi watankunda. Nakoze ikosa rikomeye, kandi nahombye ikintu gikomeye ubwo narengaga ku mpanuro za mama. Nahombye umunezero n'ibyishimo ubwo nakoraga ikosa ryo kuza hano. Harya ibyo byose byo by'ingenzi nahombye? Ese utekereza yuko ndi hano kubera ibintu n'amafaranga? Ari uribeshya. Nose utekereza ko iwacu hari ikibuzeyo? Icyo naje gushaka hano sinakibonye. Rero ntago kuhomba biriya ari byo byantesha umutwe. Nahombye byinshi kandi by'ingenzi. None se ubwo nabihombye hari ikindi ntegereje guhomba cyambabariza umutima kuruta ibyo byose? Kamahoro yo mu mutima n'umunezero ari byo bya mbere. Ibyo nahombye nibyo by'ingenzi. Ibyo nahomba nyuma
ntacyo bimbwiye. Ati noneho uricuza? Rina ati ndicuza kugukunda, ndifuza iyo ntaza kuba narahuye nawe, ndifuza iyo ntaza kuba narakumenye, ndifuza iyo ntaza kuba nararyamanye nawe ngo ntwite, ndanifuza yuko umunsi duhura wa mbere iyo tuza kuba tutarahuye, kano kanya ndifuza iyo nza kuba nararenze umutima wanjye singukunde. Ndicuza ibintu byinshi gusa uko nakwicuza kose, uko nagushyira kure yanjye kose, uko nakurakarira kose, uko nakumva nkwanze kose, n'ubundi biguma ari kwa kundi. Icyo nsaba Imana muri kano kanya izambabariremo umwana muzima, hari ibindi ntabwo mbyitayeho. Wankunda utankunda, wampa agaciro utakama, byose ni amakosa yanjye. Ninjye wakoze ikosa ryo kukwizera ndetse no kugukunda. Ariko niba wicuza kandi ukaba ubona ibintu urimo nta cyerekezo bifite, ubundi kuki uri hano? Kuki udahitamo kugenda? Rina ati urashaka ko ngenda? Ushaka ko nkuvira mu buzima? Ati si ibyo mvuze, ariko niba ubona ko hari byinshi cyane wicuza kandi ukaba ubona ko kuba ndi iruhande rwawe hari byinshi cyane byangiza, niba hari aho ushobora kubona uwo munezero n'amahoro, wagenda ukajya kubihabona, wagenda ukajya kubihashaka, ukongera ukabigira. Rina ati n'ubundi byararangiye, nta cyiza ntegereje nyuma. Ese uragira ngo nkubwire impamvu? Inkuru yacu reka tuyisubikire ahangaha. Ibya na Rina bikomeje kugorana. Ese ubundi herezo ni irihe? Iyi myitwarire ya Alice azayikomeza nangwa azagira ngo ahindure intekerezo n'umutima, byombi byose bigaruke? Ese nibikomeza Rina we azakomeza kuba muri ubu buribwe nangwa azagira ngo ave kwizima? Inkuru yitwa Warahemutse, njyewe nitwa Atete, ni njye yandika kandi ni nanjye uyibagezaho.